unazahemukira Repubulika y'u Rwanda kunzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko kunzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda akamaro kunzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda kunzakorana umurava imirimo nshinzwe ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite n'intatira indahiro nzabihanirwa n'amategeko Imana ibimfashemo Izina rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame nishimiye kwifatanya namwe muri uyu muhango wo gutanga ipeti rya Assistant Inspector ku bakozi b'umwuga b'urwego rushinzwe igorora bo ku rwego rw'aba ofisiye bato. Uyu munsi turishimira kwa inshuro ya mbere hatanzwe ririya peti ku ofisiye bato baratorejwe muri iri shuri ry'amahugurwa ry'urwego rw'u Rwanda rushinzwe igorora.